urukundo twe dukunda abo twashakanye turwerekana mu buryo bwinshi hari kumusohokana hari kumubwira amagambo meza ni byinshi ariko uburyo buhebuje ubundi uzerekamo uwo mwashakanye kumukunda no kuzamwihangana urugo rurenze wowe waruzi iyo tukufite urugo muzarebe iyo turusenye dusenya aho tuvuka tugasenya aho twashatse tugasenya abana bacu ari cyo kintu cyonyine tuzasiga mwisi ndakwinginze mbere yo gusenya ujye ubanza wibaze ngo ari kuyuna byaye wirirwa uvuga picupucu ujye umwibazaho ku buryo bamwe no muri ya serma kwa kundi turahira imbere ya pasteuri badashyiramo ijambo ibyago none turaba ngo nzagukunda mu bino mu byago twabizaye tutabizaye nzakomeza ngukunde bo rero ntibabivuga oya uko nukwatura nabi nzagukunda gusa turi muri amerika ngukunde turi ku gisenyi turi kujyana cyuti zanje iyo myizerere iho ritubwira ngo haguruka ngo yatureho kuri umukire uri umutsinzi ariko iyo haguruka ngo ngewe ndihangana yature hirya ariko maze gusoma ayo makoti ni nibitabo bimwe abahanga banditse bavuga ku kwihangana nange numvise nakwandikiye ikoti nahoze mbibwira madame wanje nasomye nange numva nakwandikiye ikoti numva nakwandikiye ikintu ngo muzakitirire senga umva icyo ari cyo urukundo dukunda abo twashakanye tubasha kurwerekana mu buryo bwinshi ariko uburyo buhebuje ubundi uzerekamo uwo mwashakanye kumukunda nuko uzamwihanganira subiremo urukundo twe dukunda abo twashakanye turwerekana mu buryo bwinshi hari kumusohokana hari kumubwira amagambo meza ni byinshi ariko uburyo buhebuje ubundi uzerekamo uwo mwashakanye kumukunda nuko uzamwihanganira amen nuko uzamwihanganira ukamwihanganira nk'umuvuge ukamwihanganira nyine kuko adashobotse ukamwihanganira kuko afite ibyamunaniye ukamukunda kwari hari umugani w'icyongereza uvuga ngo love me love my dog ngo niba unkunda unkundane n'imbwa yanjye impamvu ni iyi nkubwize ukuri urabizi n'uwaguha ngo uyiremere umugore wawe cyangwa umugabo wawe nawe mwakwanduranye wari ubizi n'imana yaze ikavuga ati uwo ngo mubana ndamukwatse iremere uwo ushaka ejo mwakwanduranye uzi impamvu se ni uko kwanduranya bidakomoka ko tubana gusa ahubwo bikomoka no muri njye hari ugeze kumbaza w'umusore ariko ateko pasi ubu nta kuntu byashoboka vrema ngo umuntu abane n'umuntu nta kibazo bafitanye pasi ko njye numva ashaka kuziba ku rugo rumeze gutyo ndamubwira ntiyego uzagerageza ariko nshatse nakubwira ngo impossible hako pasta kubera ikizi impamvu ni imwe wowe ntagiye se wari wabyuka wifitemo amakimbirane wowe ukaba ubyuka wowe ubwawe wifitemo amakimbirane ntabwo birakubaho hati nyine bimbaho niba wowe udashobora wowe ubwawe kwitunganira wowe undi wo bizagenda bite ukabyuka gusa umva umerewe nabi wananiwe nta mpamvu ni imwe kujyumva gusa umerewe nabi wowe ubwawe noneho umugenzi wawe uzamusuka bingana iki hari igihe mubyuka mwibajije ku bintu gusa ukabyuka kera tukiri abana nasanze hafi ya bose abo twaganiye barabikoze twakundaga ababyeyi bacu ku buryo watekerezaga mama yapfuye ukicara ukarira byababayeho namwe ukajya wicara wibaza ngo mama yapfuye ukarira byababayeho hari n'igihe mu byuka rero ukibukaho yigeze kukwabaza ukibaza n'uno yakoze ibirenzeho nagukababara niko duteye rero niyo mpamvu dusabwa kwihanganirana aha ngiye gusoza sigaje iminota itarenga itanu cyangwa icumi hanyuma soza ni kubera iki tugomba kwihanganira mu ngo zacu ntituzisenye cyangwa ngo tuzivemo ese ni iyihe mpamvu ngo ntabwo mbwira neza ngo amaze iminsi atamakeya ngo ari kubwira ngo umutima wagiye humura uzagaruka cyangwa se uzanamenyera ko nuntu hasigaye mubane mutyo wifata ibyo wiyumva ngo ubisumbishe urugo kubera ko urugo rurenze wowe waruzi iyo tukufite urugo muzarebe iyo turusenye dusenya aho tuvuka tugasenya aho twashatse tugasenya abana bacu ari cyo kintu cyonyine tuzasiga mwisi
ndakwinginze mbere yo gusenya ujye ubanza wibaze ngo ari kuyu nabyaye wirirwa uvuga picu picu ujye umwibazaho urugo ne institution nini kurenza twebwe n'incuti zajemo umurimo wajemo abakristo biwacu bajemo turi kujyana incuti zanjye abo nituramuka dusenye tuzaba dusenya ibintu byinshi ne institution nini irenza ibyo wiyumvamo nibikubayeho icyo ni cyambere icyakabiri impamvu ya kabiri nuko ariho honyine ufite icyo uzasiga mwisi amafaranga ufite ibyo utunze byose nituva muri iyi si ntabwo uzi uzabisigarana ibyo nta zina ryawe bizasigarana izina ryawe gusa ikintu uzasiga mwisi gusa ni urugo rwawe n'abana bawe n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe n'abana bawe warubizi kampani ntimubise ko dukira gupfa bakabirwanamo batarinakurikiriyo amafaranga ubwo simvuze warwaye ngo ubwa upfuye amazi warayakoreye miliyoni 60 bakakujyana mu Buhinde bikanga ati mujye mu Bubiligi ukagara ukuvuga ati nzapfe n'abana banjye ngurishije n'inzu ukaza ugapfira I Kigali nta nayo kwifi nta nayo isandugu zahazava ibintu byose mwisi waruhiye bizaba iby'abandi nicyo kibazo Salomo yavuze yaravuze ngo yubatse ubwami bwe ubu bw'icyubahiro ngo naratangaye muri iyi si nta kiza kirimo ngo uzi gukorera ibintu ngo warangize ukazabisiga mu maboko ngo utazi ubisigiye uko azabigenza ikintu gusa uzasigara hano muri iyi si kigasigara ari icyawe ni urugo rwawe uranyumva neza nimvuga urugo rurenze umugore n'umugabo geza kubana geza kubaza ajya bavuga ngo witwa nde nitwa Senga ntumvise ukuntu twibwiye harya ngo ninde yabivuze neza cyane ndi mwerekana kana runaka kandi baragiye baracyahari n'ubu rero baragusize izina basize ni iryo amasambu wasanga barayahinzemo cyangwa waragurishije ngo urebe uko wabaho izina basigaranye ni wowe urugo Amen. Impamvu ya gatatu. Abana bawe Imana uzabaha batazibagirwa n'umunsi umwe sa mashuri sa amafaranga suku batembereza oya nuko we na mama bazabona mubana bakarinda bava mu rugo babonye mutarigeze mu rusenyi. Iyo niyo mpano bazagushimira niwo murage batazibagirwa. Nabonye abagabo isi turimo ubu nicyo kintu kibi nabonye ifite abana bacu twabimye imana tubajyana mu byicungo nibyo ntabwo twabajyanye mu rusengero tubajyana Green Hills none uyu munsi aho bakagombye gukora turimo turabajyana iwawa aho bakagombye kuvuga bavuga ibyongereza neza ni za wora none byongereza siri ibintu by'ibyongereza bavuga ibyongereza neza bavuga buhoro bavuga ibifaransa kugira ngo ni umuntu wi Paris ariko buzuye urumogi nakoka ni ibintu urebe ukamuramo ubugabo yavuga ukabona si umugabo ditu ntimubabona se kandi uzarebe twagiye kubikora twebwe twivura umubabaro twagiriye kawangire umubabaro twagiriye cyamwanja twagiriye cyakawane na cyakatu twagiriye mushiha twagiriye masisi aho tugereye Kigali rero turavuga ngo umwana wanjye ntazaba nk'uko nabayeho ngewe ndi gahunge narababaye ukamurinda ikintu cyose ngo urimuramugira none uyu munsi ni igicucu gusa umva nkubwire cyakora wowe icyambere waragi umwana wawe akazafata kwibagiwe muragi imana n'ukuri muragi imana kandi imana ntibayimubwira bayikubonamo azabona imana hehe kurutahana mukundire nyine mukundire se nakura azabikubwira ati warakoze uzabibona mukundire mama mukundire papa rero niba ukeneye impamvu abana nibo dukunda murabizi ukuntu tubakunda hari inshuti yanjye yanejeje rimwe twahuye twari abantu twiganye noneho turahura turicara batangira kuvuga ati tumaze imyaka 15 tudahura muri secondaire ati ntarwo tuzi icyo mukora mugende muvuga ibyo mukora ngiye nitwa Senga ndu mu pasteur undi ati ngiye nitwa runaka nkora muri Ewasa undi ati ngiye nitwa runaka nkora muri Rio Contractors none bagira ko ngiye nitwa runaka ndikorera abana ngiye nitwa runaka ndikorera benshi rero barabikorera umwe arabareba bamugezeho ati ngiye nitwa runaka nkorera umugore n'abana
Ati atuno se umuntu umugabo aricara akikorera ati ngiye nkorera umugabo na umugore nabana ntabwo nikorera. Ndagira nkubwire abana bacu nicyo tubereyeho. Mu byuko sinzi niba mbeshye. Mwa badamu mwe muranaturusha kurenza. Uriya twe ndukunda abana dukunda abanyina. Njye nabyo nzabivuga ubutaha niko duteye. Ariko mwebgeho abana muzi kubihambiraho. Umurage urutundi wa musigira uzihambire mu rugo. Ejo nana ndigwa gushaka utazavuga ngo regananira niko byagenze. Nguzi nyina ukuntu ari igishegabo ngo yaravugwaga ntuzata umwana wa mera gutyo ndagusabye. Amen. Kubera iyo mpamvu rero kuko ufite icyubereyeho ugomba kwihangana. Impamvu ya nyuma. Hallelujah. Iyo irakureba kuruta abandi. Nagira nkubwire ko nugera mu makuba cyangwa mu byago abantu bazagushiraho ibintu bizagushiraho uzasigarana n'umuryango wawe gusa. Warubizi? Reka nkubwire nureba ko burya hari umunyarwanda yabyaye umwana mwita ngo ukize baraza. Ukize baraza yabivuze neza nukira ntuzibaze inshuti zizizana. Izo musangira brochette ariko apani yari yose umushishito izo musangira nyamacoma izo musangira kawaine inshuti ziraza. Kandi amafaranga yabonetse muhura n'ibirori. Hari umutante wanjye ntibutse guhamagara abantu mukamwibuka. Urumva kuko amafaranga yaje nyine. Inshuti zizaza humura. Ariko nkubwire inshuti yanjye. Imana yaravuze Imana yo mwijuru. Ikunda kuvuga ngo izatabara abantu bayo. Hari ijambo yongeraho ngo nzabatabara ku munsi mubi. Umunsi mubi ni navuga ngo nicyo kintu Imana yasezeranije abayizera ngo niho uzamenyera ko njyewe ndi Imana. Zaburi ya 55:15 ni kuvuga unyambaze nanjye nzagukiza ku munsi mubi. Zantwaro z'umwuka tuzambarira impamvu imwe gusa kugira ngo dukomere tudatsinzwe ku munsi mubi. Nshuti yanjye rero umunsi mubi uzagera wabishaka. Utabisha igihe kimwe kizagera. Ejo nagiye kure kunyureba umuntu kuri Faisal ndimo ndakata ngira Imana ngo ndagushimiye ko ntariyo, ariko ndabizi ko igihe kimwe nanjye nzabayo umuso kandi mwebwe ntimuzangeraho. Nimamara amezi abiri muzihangana mu kwera ukuntu niko duteye. Onerasha onereka tugufashe muze mumufashe ibyumweru bibiri ibindi ibisigaye ningirawe tuzaba turi kumwe. Natabawe azaba bahungu banje. Natabahungu banje bizaba bavandimwe banje. Niba tabavandimwe banje narababaniye neza bazaba ari umuntu baramubanje. Rero kunda umuryango wawe kuko mu minsi mibi ni uzabusigaranye wonyine. Nabonye umwana arindagagara avuga ngo ngiye papa sinshobora no kwirimba baramwinginga ati sinshobora. Si yararwaye reka twe kuvuga bahambaye. Muramuzi uyu musitari witwa Diamond? Murabizi ko atarebana na se. Ntashobora ni se ntamwumva baramwingiza bati sinshobora kumubabara. Kubera iki? Isa yasa n'uwarwaye ibinyoro naramubonye asa n'uwarwaye ibinyoro mu Kinyarwanda yabigimbye amaguru n'umusaza upfuye nabi. Kandi umuhungu we ni umukire wirigunyanyagiza amadorari ku ndaya. Numukire wirigunyanyagiza n'abatayashaka. Uzi impamvu mu gihe yarabishoboye ntiyamubereye se. Undabitsa inzika abuze n'amafaranga yo kumuvuza basa. Bashiki ba Diamond baba muri Amerika bandi mu Bwongereza ntabwo ari abakene ariko se uwakwereka habaye. Ibyo si njyewe ni inkuru wasanga no ku Nyarwanda. Ntabwo umusebeje rero. Turi kujyana nshuti zanjye nabonye aho umwana avuga ati ngiyewe data sinye no kumenya uko aba simbishaka akareba bakamwinginga nawe ugirira utyo umubyeyi. Reka nkubwire nshuti yanjye wowe mubyeyi witeguye kubabarira umwana icyo ari cyo cyose yagukorera. Urabizi ntacyo tutiteguye kubabarira abana bacu ariko nagira nkubwire ko abana bo batiteguye kukubabarira nuramukukosheje niko bateye. Gusa ikinezeza nuko nabo bazabyara. Nicyo kiruhura umutima gusa. Niyo mpamvu njya mbwira abasore iyo mbabwiriza uzirinde ko nyoko akubwira ababaye ngo uzabyare. Uzirinde icyo mu buzima ukabona mama rakaye ngo nawe uzabyara umukobwa. Burya bakubwiye murabizi abakubwiye ngo nawe uzamera utyo. Ndagusabye inshuti yanjye abana bacu bazadusegure tutagifite gisegura kandi nta kindi bazabikorera ni ukuzagumana na mama wawe.
cyane cyane abagabo baraha nuko uzagumana papa wawo madamu muraha imana ibahumugisha amen ndasoje reka nongere cyanyuma kimwe nasimbutse kubera ko barambiye ndategura ngiye banza ndi numunyabwoba nkunda kubivuga ntabwo wambira ngo nubwirize numva fite ugongo mbakubaza gusoma ngasoma nabiriya nkitegura reka nongere cyanyuma iki nakivuze nababara mu ngorane dufite nini myizerere tubamo hari myizerere yabayeho iriho nubu niba nayirimo nkundakarire ahubwo ubitekerezeho yende uvuga turiya numunyedini ntibitume tubipfa ngo wibagirwe ibintu byose navuze eh ahubwo ubitekerezeho ni myizerere ivuga ngo ugomba kwatura ibyiza gusa ugomba kwatura ibyiza gusa ku buryo hari n'uwigeze kumbwira mbaje ngo se madame ari madame ararwaye mwisena rya Yesu urabivuga ute none se nkubwire ngo iki umbajije ahari kandi impamvu ataje ararwaye ngo yangura byaturute se ngo ntabwo arwaye ngo buriya none se ameze ati mbivuge ngo ikibazo mvuge ngo yasibye nkubwire se ngo ari mu rugo ararwaye simvuze ko azapfa ariko ararwaye rero hariyo myiserere yo kuvuga ibyiza ku buryo bamwe no muri yaserma kwa kundi turahira imbere ya pasteur badashyiramo ijambo ibyago none turaba ngo nzagukunda mu bino mu byago twabizaye tutabizaye nzakomeza ngukunde bo rero ntibabivuga oya uko nukwatura nabe nzagukunda gusa turi muri Amerika ngukunde turi ku gisenyi ibyo ubwo buzima se bubaho buba mu bitekerezo gusa turi kujyana nshuti zanjye iyo myizerere iho ritubwira ngo uhaguruka ngo yatureho kuri umukire uri umutsinzi ariko iyo uhaguruka ngo ngewe ndihangana yatureho ibyo ariko nduwi kuko intwari sinyembaraga intwari ni yihangana sinkene seje kwigisha ku myizerere ariko nabyo bitekerezeho I'm sorry imeze nka bya bindi nahoze mvuga isi ikeneye kutugiramo ukwizera ntikuzigira guhinduka uko Aburahamu yizeraga niko natwe tugomba kwizera nagira nkumenyeshe bavandimwe ikoranabuhanga rizahinduka ekonomi zahinduka sisteme yo mwisi zahinduka ariko ubuzima bw'umwuka bwo ntibuteze kuzahinduka ubimenye ni bwa bundi ntibuteze kuzahinduka kwihangana n'ukwihangana gutegereza n'ugutegereza imana ishimwe cyane Dawidi yaravuze ntabwo nabasomeye ayo magambo Zaburi ya 40 turasoma umwenda umurongo wa mbere gusa n'uwa kabiri dusome umviriza ibyishimo bya Dawidi yaravuze ngo nategereje Uwiteka nihanganye antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye kandi ankura mu rwobo rwo kurimbura n'ibyondo by'isayo ashyira ibirenge byanjye ku rutare akomeza intambwe zanjye bavandimwe iyo dusomye amagambo araturyohera ariko yaravuze ngo nategereje Uwiteka nihanganye ya mutabura 27:13 haranditse ngo twagezeyo mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza ku Uwiteka mu isi yababaho umurongo wa 14 ni inama ye tegereza Uwiteka komera umutima wawe uhumure ujye utegereza Uwiteka iyo ntahitamo gutegereza Imana gutegereza Uwiteka ntakomeza nkabwira umutima ngo ndabizi nzareba kugira neza kw'Imana nkiri mu isi yababaho icyamu ukabwira umutima wawe ukabwira ngo njyewe sinzapfa ndi umugore ugowe sinzapfa ndi umugore uri malheureuse ntabwo nzapfa ari njyewe umugabo wanjye ababaza umunsi umwe azahinduka umutima wawe ugategererezaho umugabo wanjye ntabwo uriya mugore wanjye azakomeza kuntera inimba si njyewe uzasiga agahinda mu isi ntuzatume umwana wawe abaza umwe mu swate papa cyangwa mama ngo akubaze ngo ariko papa kuki warongoye mama utangishije inama uribaza aho umubyeyi umwana ashobora kukureba akabona uri mubi akavuga ati iyo ujya kurongora papa ukabanza ukangisha inama kandi ntiwari uhari nyine mbega abona uri mubi telmake numva nawe yabijyamo inama ibaze nawe kandi ubundi mwabanye nyine kugira ngo azabeho ndakwinginze ku ruhande rwawe reba ibidashobotse ugerageza kubihindura wibuke nawe ko udashobotse abandi bakwihanganiye nawe wihanganira abandi kandi ngusabe tegereza Uwiteka ntabwo azagukuruzwa isoni baravuze ngo keretse gusa bava mu masezerano ari nta mpamvu ngo ariko abamutegereza nta kabuza azabagirira neza oh yesu abahumugisha muhaguruke se dusenge
Mana yacu uri mu ijuru ndagushimiye ijambo ryawe ndagushimiye amasaha tumaze hano tuganira ku mpano isumba izindi twakwihanga icyo tuje imbere yawe gusaba ni kimwe gusa n'ubuntu bwinshi butubashisha kwihanga uduhereze impano itaba muri kamere yacu uduhereze impano itaba mu miterere yacu uduhereze impano mana dusa nawe kuri ubu buryo twakwihanga ureke twe kuba amahwa ahanda gutwabanye nabo ureke twe kuba amahwa yabadukunze bakemera kuduha ubuzima bwabo mana utwigishe kuba beza uduhe kwihana uduhe guca bugufi uduhe kwiyoroshya twigishe gusaba imbabazi emera uduhe imbaraga zo guhinduka kugira ngo tutabangamira kugira ngo tutaremerera abo waduhaye ngo dukunde mbega nitubabaza abo twakagombye kunezeza tuzaba dusigaranye kimwese mana ndakwinginze waduhaye umuryango nicyo kintu cyiza kirenze ibindi waduhaye duhe kurinda imiryango yacu turinde guhararukwana turinde guharara turinde kugushwa n'amafaranga turinde kugushwa n'ibyubahiro turinde kugushwa n'imisimana reka dukomerere muri wowe tugusabiza ubuntu bwinshi uduhera ubuntu ntabwo bitubamo uduhera ubuntu kwihangana maze dukomere mana senge umudamura umugabura warufite umugambi wo kubivamo yarafite yaramaze kunanirwa ijambo ryawe rimwe rimurika rigakomeza abantu bakongera bagakomera ukomeza imitima yawe barinde gucogora mana ongera ubabwire ngo iri rimwe gusa ongera ubahagararane nabo bari bavuze ngo uyu mwaka niwe wanyuma reka bongereho n'utaha reka bike kugutegereza no mu butaha mana bahe imbaraga zo gukomera basubize mu rukundo kandi barinde kunanirwa reka bakomezwe n'ibihumbi z'abatubanjirije bihanganye bakomerere muri wowe mana hindura iriya mitima yabo bashakanye nabo bifuza gusenya baje babwira divorce bafite abandi babatwaye imitima garura imitima yabo garura imitima y'abagabo bacu garura imitima y'abagore bacu garura imitima y'abacu garura imitima y'abana bacu mu izina rya Yesu ongera utugarure tugirire neza wikwemera ko duhomba uyu muryango ni cyiza dufite satani ye kutunyaga satani ye kutwiba imbabazi zawe ziturengere shigikira imitima yacu ma shigikira ingo zacu shigikira ibyo waduhaye imiryango ye kudusenyukana kandi ari impano iva kuri wowe ndagushimiye ma ugiye kubikora ntegereje ubuntu bwawe kandi uduhe kwihangana yaba imbere y'ibizaha uturinde kugwa uturinde kuvamvara uturinde kwiyanduza uturinde guhenebera uduhe gukomerera muri wowe twiyese kugabo twashakanye twiyese kugabo dukunda twiyese kubw'abana bacu twiyese kuko turi abakozi bawe uzabukoze umugisha glo uyu mugisha ukomeze ubabeho mana uyu murimo batangije we gucogora we kunanirwa kandi ndasenze mana ngo ubakoreshe kubaka ingo nyinshi ubakoreshe kubaka imiryango myinshi maze icyubahiro kibi cyawe ibihe n'ibihe mu izina rya Yesu amen.